Ndabasuje mwese ubuntu bw'amacu Yesu Kristo bane namwe aho muteraniye hirya no hino mu bire bitandukanye by'isi. Imana iduhana umugisha. Sinzi muri kunyumva, nshimye Imana cyane mu kanya aho ndi imvura iraguye, internet ivaho, numva ngize impungenge nk'umuntu, ariko nshimye Imana yuko Imana bise gusenga kwacu imvura nubwo ari umugisha ariko irahise. Ndumva internet iri stable turukomeze kumvikana kuko numvaga mpangayitse cyane cyigisha umaze igihe kirekire naragisengeye naragiteguye kandi numvaga ari ingingo rwose ntifuza yuko twarata. Ndashima Imana rwose yuko nubwo yaduhaye imvura ariko nayihagaritse, izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Kandi nshima Imana ko nawe muri kunyumva. Abambanjije bose ndabashime cyane, Imana yabakoresheje bavuze ku nyungu zitandukanye kandi rwose Imana yavuganye n'imitima yacu. Umuntu ubereye maso ubugingo yarashikanya yuko ubugingo bwe bwafashijwe, kandi icyo Imana ishaka kuvugana nawe yamaze kuvugana nawe. Ariko nubwo bimeze bityo, ntabwo umugambi w'Imana kuri twe urarangira. Ahari wasanga hari umuntu umwe cyangwa se twese ko duteraniye hano Imana igira ngo idukize, kuko turi mu rugendo rwo kwezwa. Imana idukize amagambo meza ari buze kuba menshi ku ngingo yitwa uburyarya. Tujye kugana icyo kivuga ngo ubwenge butagira uburyarya, ubwenge butagira uburyarya. Nk'uko twatangiye tubibona, Yesu Kristo niwe bwenge. Yesu Kristo niwe bwenge, kandi ubwo Yesu Kristo ari we bwenge, arifuza natwe gushyira muri twe bwe ubwo bwenge. Myari magambo arifuza kutuma imitima mishya yuzuye imico yindi yose ishamikiye kuri bwenge nk'uko twayibonye. Imana dufashe cyane kugira ngo tubere maso ubugingo bwacu, uwo mugambi mwiza Yesu Kristo afite kuri twebwe ubashe kugerwaho. Munyemerere nubwo kayitara amaze gusenga, twongeye duha Imana icyubahiro, ngira uwo muco bwo kubanza ibyanditswe byaratubanje kongera gusenga. Reka dusenge Imana. Mana turagushimiye cyane, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Wavuganye natwe kandi ubu ngubu ugiye kongera kuvugana natwe. Udufashe kugira ngo umugambi wawe watumye ushima ko aya materaniro akorwa ugerweho. Uturinde kubangamira, ahubwo ude kunyurwa n'ibyo uvugana natwe, mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Tugiye kuganira amagambo avuga ubwenge butagira uburyarya. Ubwenge butagira uburyarya. Imana idufashe cyane kugira ngo aya magambo tuyumve kandi aya magambo atugirire umumaro. Kuko hari igihe twiga nyine ibyanditswe byera ariko ugasanga tubirebeye ku bandi, biko rwose aya magambo tugiye kuganira umuntu wese yamukora ku mutima. Ndabyifuza kandi nawe ubisengere ubugingo bwawe. Ubwenge butagira uburyarya. Isomo aya materano yose yagarutseho kandi Imana yaritanze, ni Imana yashimye ko uyu mugambi w'amateraniro uba, ni isomo riboneka mu gitabo cya kabiri nk'uko nabambanjije kuva kuri Paul kugera kuri Innocent bose bakomeje kurivugaho. Rivuga ngo iyo aba bantu baba banyabwenge babamenye ibi baba bitaye ku iherezo ryabo. Ndifuza ko isomo tudevelopa cyane. Imana idufashe kugira ngo turyumve, ariko tujye kuryumvira mu rurombo noneho w'abantu bitwa indyari. Iyo aba baba abanyabwenge, abari kuvugwa ni bande? Turaje tubarebe, ntubashakire kure cyane yabo uri bo, ahubwo Imana igufashe kugira ngo wiyumve muri abo bantu. Imana iri kuvuga ngo koko uyu muntu yaba ari umunyabwenge. Imana igufashe cyane kugira ngo ubyumve. Ubu bwenge Imana ishaka ni ubwenge buboneye, ni ubwenge bw'amahoro nk'uko abambaje bose bagiye badevelopa izi ngingo. Ni ubwenge bwuzuye kugira neza, ni ubwenge umuntu nubwo yaba ari uw'Imana ariko agomba kwemera kugirwa inama. Ubu bwenge bwuzuye imbabazi n'imbuto nziza.
kandi ubu bwenge ntiburwanira ku butoni nk'uko Inosa amaze kubitubwira. Ariko hejuru y'ibyo byose, ubu bwenge ntiburangwamo n'uburyarya. Umuntu abasha kuba afite biriya bintu byose byavuzwe hejuru, ariko akaba ari indyarya, bigasoza uyu muntu birangiye nabi. Tugiye kwigana icyitwa indyarya. Indyarya iba kugaragara yuko ishaka indyarya ibasha kugaragara yuko iboneye inyuma, akagaragara abantu uko aboneye. Uyu muntu akagaragaza yuko yifuza amahoro, ibyo ashaka rwose ukina, ukamujya inama ukumva arazumvise, akaza no kugusaba inama. Yewe munyemere ngo ijambo ritari ryiza, akagutesha igihe aza kukubwira ngo wangire inama. Uyu muntu agaragara ko ari umunyembabazi kandi ko atanga imbabazi n'ibindi byose. Ariko kuba uyu muntu yagaragarwaho n'ingeso yitwa uburyarya byazasoza amaherezo uyu muntu abaye mabi cyane, nk'uko tugiye kubibwirwa n'ibyanditswe byera. Bantu b'Imana, ndabasabye cyane kugira ngo tubane muri kino cyigisho ari abakurikiye live. Nawe uzakurikira icyigisho nyuma, kuko nzi ko ibyigisho ari abantu bazabikurikira nyuma. Uzakurikira icyigisho kuvugiza amahirwe yo kugitangira, uzanagisoza. Kubera iki? Kubera ko Imana izi ubwenge, iyo nkomoko y'ubwenge twabonye ubwenge bwavuye mu ijuru, kugira niyo yagennye yuko ijambo ryitwa uburyarya riheruka. Natwe Imana iragira ngo twumve neza ibijyanye n'ubu buryarya. Ijambo uburyarya izano rya kera muri iyo Kinyarwanda bavuga ijambo uburyarya yenda musezerano rishya. Noneho ijambo indyarya mu isezerano rya kera rikoreshwa inshuro imwe gusa, noneho rigakoresha inshuro 24 mu isezerano rishya. Murumva yuko iri jambo ntabwo ari ijambo ryavuzwe gake muri Bibiliya, ni ijambo ryavuzwe inshuro nyinshi cyane. Natwe dukeneye kuritindaho cyane. Kubera iki ryavuzwe inshuro nyinshi cyane? Ni ukubera yuko iri jambo ritureba by'umwihariko. Icya mbere, uburyarya bufashe cyangwa se uburyarya burangwa cyangwa se uburyarya umuntu agiye kupima yawupimira kuki? Kugira ngo ahari izi ndyarya Imana ishaka yuko twiga cyangwa ubu buryarya bwabangamira bwenge kwa mitima yacu, Imana ibuhishure bityo bidutere kwihana. Uburyarya ntibugaragara inyuma. Mubasha kuvuga ngo tariki indyarya twiga tuzibona? Oya, ubasha kubona umuntu ko ari indyarya ugasanga, ahubwo ikiguteye kubona umuntu ko ari indyarya ni uko ufite uburyarya muri wowe. Turaza kubireba mu bintu 9 biranga indyarya. Uyu munsi tugiye kwiga ibintu 9 biranga indyarya. Nakunze amagambo Inosa yavuze ati abantu bose mwagiye kwiga nk'abari mu ishuri, cyane yuko ishuri ry'abantu ryavukiye mu masengesho nk'amasaha 28. Tugiye nk'abari mu ishuri rwose ndaza kubaha ino kwa pointi kuko n'abandi bantu bose bagiye bazitanga, ariko ndanifuza yuko umuntu wese umenyere kwinjira mu ishuri ry'abahanuzi yafata ikayi n'ikaramu akandika. Kubera ko kwiga bitandukanye no kubwiriza no kubwiriza. Turaza kureba ingingo 9 zerekana indyarya izo arizo, nyuma tumenye ikibazo indyarya zifite iki, dusoreze ku muti indyarya zikeneye. Wumvise ibyo bintu? Ngiye kubisubiramo. Turiga ingingo 9 zerekana indyarya izo indyarya ni izi ni iki. Dusoye uburyarya bukomoka he cyangwa uburyarya buba hehe? Nicyo tukatimo turibaza, uburyarya buba hehe? Mu migani 23:24 haranditse ngo uwangana ahora n'amagambo ashukana, mwumve, ariko mu mutima we abitsemo iki? Uburyarya. Nuvuga ngo igicumbi cy'uburyo hehe?
Ikibazo cy'uburyarya gishingiye he? Murakoze mwese. Uburyarya bubitse mu mutima. None haba hari umuntu n'uyu n'umwe Imana ha amaso areba mu mutima. Niba nta muntu n'umwe Imana ha amaso areba mu mutima. Niyo mpamvu bigoye cyane kumenya indyarya nyakuri. Turaje tureba ibintu biranga uwo uri mu ndyarya bigutere kwihana kuko ntabwo ibiranga indyarya ari ibintu bibi. Harya kenshi twibeshya ku bantu tuzi ngo indyarya ahubwo atari bozo. Ubwo nta muntu Imana yahaye kurebesha amaso y'umutima murabinsubije. Bivuze ngo uburyarya ntibupimishwe ijisho. Ntabwo ndi kwirata maze kugenda mu bihugu bitari bike ariko mu bihugu byose abantu maze kujyamo abantu bose tumaze guhura bavuga ngo abanyarwanda ni indyarya ubwo iki batwumva n'abakoresha ikirundi barya no hino ubwo byumuye icyigisho kirasa kutubatswe nk'abanyarwanda nawe n'abanyamahanga benshi pe bose baravuga bati kimwe ubwo rero Imana idufashe kugira ngo nk'abanyarwanda by'umwihariko mukurikire uburyarya isomo rya mbere ryo migani ratubwiye ngo uburyarya ariko mu mutima w'uyu muntu wangana muri uyu mutima we habitsemo iki habitsemo uburyarya iryo ni isomo rya mbere isomo rya kabiri Mateyo 23:28 ni Yesu avuga ku ndyarya by'umwihariko muri Mateyo 23 Yesu yatinze cyane ku ndyarya kurenza mu yandi masomo menshi cyane dufite muri Bibiliya Mateyo 23:28 yaranditsemo namwe niko muri inyuma mugaragara abantu yuko muri abakiranutse ariko muke ariko mu mutima mwuzuye uburyarya n'ubugome ubwo niba umunyamigani yaravuze yuko uburyarya bubitse mu mutima na Yesu Kristo yaza akongera agaragaza yuko uburyarya bubitse mu mutima ntabwo aya masomo abiri yapfuye kugira coincidence ahubwo ibiraduhamiriza neza yuko rwose uburyarya bubitse muki mu mitima none ikibazo wowe ukurikiye kino cyigisho nawe uzagikurikira hanyuma ese waba ufite umutima yego cyangwa hoya ubwo ufite umutima kuko nta muntu n'umwe ukurikiye kino cyigisho udafite umutima ubwo ufite umutima ni ikimenyetso cyerekana yuko niyo umutima utaravutse ubwa kabiri niyo umutima utarabyawe bundi bushya kuko niyo ndiba y'ikibazo nk'uko tubiza kubibona ubyange cyangwa ubyemere ubizi cyangwa utabizi Imana igufashe kugira ngo binyuze muri kino cyigisho Imana iguhishure yuko niba utarabyawe bwa kabiri umutima wawe wuzuye uburyarya Imana igufashe cyane kugira ngo bihishurirwe kandi bigutere kwihana uburyarya bubikwa hehe uburyarya bubikwa mu mutima none se niba uburyarya bubikwa mu mutima inkomoko y'uburyarya ni iyihe inkomoko y'uburyarya ni iyihe dukeneye cyane kwibaza ngo uburyarya bwakomotse byagenze bite ngo uburyarya bube bufite icyicaro mu mutima uburyarya butangira na Satani ubwo yashukaga Adamu na Eva nyirizina kuri Eva kubera ko Adamu uburyo yakoze icyaha akihitiyemo ariko Eva we yarashutswe nande yashutswe na se w'uburyarya ari we Satani reka tujye mu gitabo cya kabiri cy'ibyakozwe n'intumwa mu rwandiko rwa kabiri ibyakozwe n'intumwa story cya 11 kugeza ku wa gatanu cyane yuko n'ubundi guhera mu ijuru Satani yari indyarya ibyo yakoraga byose yabikoraga agamiriye cyangwa agendereye uburyarya rwa kabiri rw'abakorinto 11:5 haratsemo icyamukanye ihanganiraho hato ku bupfu bwanjye nyamuneka nimunyihanganire kuko mbafuhira ifuye ryo mu buryo bw'Imana ko nabakwereye umugabo umwe ari we Kristo ngo mubashyingire mumeze nk'umwari utunganye ariko ndatinya yuko nk'uko ya nzoka yohesheje Eva uburyarya bwayo none ibi ngibi byabaye ryari tuze kubana mu cyigisho ibi byabaye ryari mbere yuko nkomeza aha byabaye mu itangiriro byabaye kera Imana iremye none Eva yarakiva mu biganza by'Imana Eva ntabwo yacuruzaga
Eva ntabwo yabaga muri business. Twebwe akenshi iyo tugiye guha urwaho uburyarya bwacu dushingira ku bibazo dufite, dushingira ku buzima tubamo, ubuzima bwacu bwa buri munsi. Ariko Eva we yari ari pure, yaraciye mu biganza by'Imana. Ariko bitewe na Satani wari ufite uburyarya, uburyarya bwabashe gutuma atsinda Eva, aramugusha birashoboka. None Satani ko ari we soko y'uburyarya, yaba akiri ku isi, yaba akiriho cyangwa ntakiriho, Satani arahari. Niba yaroresheje Eva uburyarya kandi Eva akaba arakiri mu biganza by'Imana, ese mutekereza yuko njye namwe noneho uyu munsi byoroheye Satani kutwesha uburyarya cyangwa ntabwo bimworoheye? Biramworoheye cyane kubera ko twe turi abanyantege nke kurenza uko Adamu na Eva bari bameze bacu mu biganza by'Imana. Reka dusubire mu rwa kabiri rw'Abakorinto 11:1 kugeza ku wa gatanu kugira ngo twumve. Pawulo yingingaga Abakorinto kubera ko yaje kubabwiriza, abona ntabwo ibyo ababwiriza babyumva. Avuga ati, icyamuka nyihanganiro hato ku bupfu bwanjye, ubwo bupfu yavugaga ni ibibwiriza. Nyamuneka, nimunyihanganire kuko mbafuye mu buryo bw'Imana, kuko nabakwiriye umugabo umwe ari we Kristo, ngo mubashyingire mumeze nk'umwarutunga. Ariko ndatinya yuko nk'uko yanzokesheje uburyarya bwayo, ari nako intekerezo zanyu zayobywa mukareka gutungana no kubonera bya Kristo, kuko iyo haje umuntu ubabwira Yesu ubundi tutababwiye, mukakira undi mwuka mutakiriye mbere, cyangwa ubundi butumwa mutemeye, we uwo muntu muramwihanganira mubikunze. Ariko ngeho Pawulo, ko kimutanyihanganira kandi nibwira yuko izo ntumwa zikomeye, nubwo zaba zikomeye cyane, ntabwo zandusha na hato. Murakurikiye bantu b'Imana, murabona yuko Pawulo hano yarasobanukiwe neza ipfundo ry'ubuyobe ryaryo ryose. Ipfundo ry'ubuyobe n'uburyarya, ndaje turaje kutubibone mu cyigisho hasi. Imana iraje bitwereke. Murabona neza yuko niba uburyarya bwarabashe gutuma Eva ayobywa bikemera, Satani azi neza yuko binyuze mu buryarya azoreka imbaga nk'uko tugiye kubibona. Reka duhere mu ijuru. Mu ijuru mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi, ku cyiciro cya mbere, baratwereka uburyo Satani yagushije abamarayika, uburyo icyo yifashishije imwe mu yifashishije yari uburyarya. Kuri page 14 mu soft copy haranditse Abakurambere n'abantu z'icyiciro cya mbere, page 14. Ahereye ku rukundo yakundwaga, uko yubahwaga n'abandi bamarayika yayoboraga, yabibye mu ntekerezo zabo kutizera kwe no kutanyurwa bituma batamenya icyo yashakaga kugeraho. Lusiferi yari yasobanuye imigambi y'Imana uko itari, kugira ngo abe amacakubiri no kutanyurwa akoresheje uburyarya. Murabona ko ari intwaro bahereyeho. Akoresheje uburyarya yireherezagaho abamwumvaga kugira ngo yiyobye intekerezo zabo, kandi ibyo akabisubiramo igihe ashaka gushyigikira umugambi we nk'igihamya cy'uko abamarayika badashyigikiye namba ubutegetsi bw'Imana. Nkuvuga ko yubaha Imana adakebakeba, yahatiye ko haba impinduka muri gahunda no mu mategeko kugira ngo ubutegetsi bw'ijuru burangwe n'umutekano. Igihe yakoreraga kubiba amacakubiri mu bamarayika yo kugomera amategeko y'Imana no kutanyurwa, yarongeraga akigira nk'ufite umugambi wo guteza imbere amahoro n'ubwumvikane no kugandukira Imana. Ariko murumva uburyarya, uburyarya buza n'amakimbirane, buza no kutanyurwa, buza n'umudurumbo, akaduruvayo, ariko bwarangiza bukahita bwumvikane bushaka no kuganduka. Ese ibi ngibi nubwo koko Satani ari nyirabayazana wabyo, byaba ibintu bigaragara no mu bantu b'Imana? Ibintu byaba bigaragara no mu bantu b'Imana? Ibi bintu biragaragara cyane abantu b'Imana, ndetse muri kino gihe biragaragara by'umwihariko mu babwiriza butumwa birimo. Aho abantu bazana amakimbirane, turashe tubirebe,
ugenzure neza niba imibereho tugiye kureba imibereho icyenda ibintu icyenda hari umuntu usanga byose abyujuje urahirwa kubera ko biraza gutuma ku musozo yihana hari umuntu usanga yujuje bibiri bitatu cyangwa se bitanu cyangwa umunani uwo nawe arahirwa ariko babonye ishyano umuntu ibi ijambo ry'imana rigiye kuvugwa ibi nakabirebera ku bandi ntabibone kandi ubu buryarya buri mu bantu b'imana bategerejwe kwa kristo kuko satani uko yari strategi yakoreshaga niko n'umunsi ari kuyikoresha uyu munsi ntagaza ngo abantu bamurebe nk'uko mu ijoro bamurebaga n'amaso ku maso ahubwo uyu munsi anyura mu ki anyura mu bantu imana igufashe kugira ngo imana ivugane n'umutima wawe ndagusengera cyane kugira ngo imana igufashe urebe yuko ubu buryarya butuzuye umutima wawe mu ntambara ikomeye yongera kuvuga kuri satani bavuze neza uburyo yakoreshaga intwaro y'uburyarya mu ntambara ikomeye y'icyiciro cya 29 cyitwa inkomoko y'ikibi baranditse ngo satani yari yarubashwe cyane kandi ibyo yakoraga byose byari amayobera ku buryo byari bikomereye abamarayika gutahura kamere nyakuri y'ibyo yakoraga mwumva igenderewe ukibaza uyu muntu kuki ari kuvuga ibintu agamije iki indyarya ntabwo ziba direct ntabwo ziba straight ntabwo zirasa ku ntego ku buryo birakugora cyane gutahura kigenderewe igihe icyaha cyari kitaratahurwa rwose mu buryo bwuzuye nticyashobora kugaragara ko ari kibi nk'uko cyari kiri kuva mbere hose kugeza ubwo icyaha nticyari cyaragize umwanya mu isanzure ryaremwe n'imana kandi biremwa bizira inenge ntibyari bisobanukiwe kamere yacyo n'ubi bwacyo nta muntu n'umwe wari uzi icyaha icyo ari cyo uretse nyiracyo nyine satani ntabwo bashoboraga kumenya ingaruka ziteye ubwoba zari guturuka mu kwirengagiza amategeko y'imana bumvaga hari ari ibintu byiza bashakira bigitangira satani yari yarahishe umurimo we awutwikiriza ibisa nko kubaha imana yavuga ko aharanira icyubahiro cy'imana umutekano no guhama by'ubutegetsi bwayo ndetse n'ibyiza byayo byo mu ijuru byose ariko ubwo yinjizaga kutanyurwa mu ntekerezo z'abamarayika yayoboraga yari yaragiye akorana uburyarya bukomeye yerekana ko ashaka gukura kutanyurwa mu ijuru niba bibye kutanyurwa binyuze mu buryarya ashaka kugira ngo agaragaze ko ariwe ushaka kukuvanwa kutanyurwa hehe mu ijuru ariko bantu b'imana ibi bintu uyu munsi birahari cyangwa ntabwo bihari haba hari abantu bagaragaza yuko aribo babiba ibibi barangiza bo nyiri ku bibi bibi bagaragaza yuko bajya kuzakugandura kutanyura urakoze rwose Denise at Hegelian dialectics urakoze ibintu birahari cyane biragaragara no mu babwiriza bigaragara no mu bakristo bigaragara no mu bakunda imana bigaragara no mu bantu bagaragaza ko biyegura imana rwose ariko amaherezo turashitirwe yuko ipfundo ryabyo ishingiro ryabyo nta kindi kitari uburyarya satani niba akoresheje uburyarya kugusha abamarayika abamarayika nta cyaha bagiraga kuko dusonyara mu ntambara ikomeye akagusha adamu na eva bakiri mu biganza by'imana nk'uko twabibonye ese mutegereza yuko iki kintu cyitwa uburyarya kigiye kuzagusha benshi cyangwa kimwe kiragusha benshi uburyarya none ni ibiki biranga indyarya katwihute mu cyigisho wenda twe kunasobanura byinshi cyane yuko amasomo arahari aranditse ni ibiki biranga indyarya katwihute rwose icya mbere ni ibiki biranga indyarya indyarya katwe tumenye aho tuzishakira indyarya zirwanya amasengesho ntabwo indyarya tugiye kuzishakira abapagani nubwo naho ziriyo nta ndyarya tugiye kuzishakira abadasenga nubwo naho ziriyo ahubwo wagize amahirwe ukiyima ibitotsi ukigomwa kurya ukigomwa n'ibindi byose kujya gukurikira amasengesho amasaha 24 waba uzi neza yuko indyarya ziba mu banyamasengesho ntuzakangisha abantu ngo uri umunyamasengesho kuko kuba umunyamasengesho ntibyakuraho kuba indyarya mu gihe cyose amasengesho yawe agetse kuba utaravutse ubwa kabiri mukurikire
Hari umuntu ukangisha undi ati njyewe ndi umunyamasengesho. Reka turebe indyarya ziri no mu banyamasengesho. Isomo rya mbere bitwereka yuko indyarya ziri mu banyamasengesho ni Bibiliya. Turaza kwifasha Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi. Matayo 6:5. Nimusenga ntimukamere nk'iki? Nk'indyarya. None kibazo, indyarya ubwo ziyasenga cyangwa ntizisenga? Ni Yesu wabivugaga ajya kwigisha abigishwa be ukuntu bagomba gusenga. None indyarya ziri basenga cyangwa ntizisenga? Indyarya zirasenga. Nimusenga ntimukamere nk'indyarya, kuko bakunda gusenga bahagaze amasinagogi no mu nzira ngo abantu babarebe. Ndababwira ukuri ko bamaze kugororerwa ingorano zabo. Indyarya ziri mu banyamasengesho. Umuntu ukurikiye kino cyigisho ukabafasha amasaha 20 uri gusenga, nawe uzajya ukurikira nyuma, ndagira nkumenyeshe ngo kuba uri umunyamasengesho ubugenzure neza niba utari umunyamasengesho ariko utwikiriye icyaha cyitwa iki? Uburyarya. Indyarya ziri mu banyamasengesho. Indyarya zirasenga. Hari igihe navuga ati wowe reka wowe navuge no gato no kuba atari abadivantisi kubera ko abenshi bakurikira n'abadive. Hari igihe navuga ati njye sinawe umudive kubera ko abadive ntibasenga. Murabona rero yuko nawe ukangisha yuko mu barokore akenshi bakunda kuvuga amagambo, nawe ukangisha yuko barokore ari abanyamasengesho. Murabona yuko umuntu abasha kuba umunyamasengesho ariko ari indyarya cyane rwose. Yesu arongera Matayo 24:13. Matayo 23:14. Ni Yesu uvuga, arongera avuga ati mwebwe banditsi n'abafarisayo mwaki mwandyarya mwe, muzabona ishyano kuko murya ingo z'abapfakazi kandi mugakomeza kuvuga amasengesho. Icyo gitwa kuvuga amasengesho mubona yuko ni abanyamasengesho. Iyo udaca muryarya nicyo gituma muzacirwa iteka riruta ayandi. None indyarya zaba umuntu abasha kuba umunyamasengesho ariko ari indyarya? Twebwe tumaze amasaha 20 turi mu masengesho. Imana ishimwe ko dusoreje kuri iyi ngingo. Ubwo tugiye no gupimira iki cyigisho ku banyamasengesho. Ni mpamvu nasenze cyane ngo umuntu wese kuri iki kino cyigisho yahirwa, yabona umugisha aramutse Imana ikoresha umutima kuva kino cyigisho. Turi mu masengesho, tuyamazemo ndetse ndasenga. Matayo 23:14 dusomye ubungubu niyo somo turiho. Twe tumaze amasaha 28 ubanza hano waciraga n'abantu ubanza avuga twebwe dukesha ijoro tukiriza n'umunsi bwa mukurikire. Wumve neza yuko wo kurya kino cyigisho wewe ufashe amasaha usenga, wewe wagize ibihe byihariye byo gusenga. Ibyo ntubikangisha Imana mu gihe cyose umutima waba utaravutse ubwa kabiri, kuko niryo zingiro ry'ikibazo nk'uko turibuze kubibona. Waba uri mu kibazo kuko ntuzakangisha Imana ngo uri umunyamasengesho. Ntabwo uyarusha abafarisayo n'abasadukayo, ntabwo uyarusha abo Yesu yabwiraga aya magambo. Ahubwo wahirwa uramutse wemereye Kristo agahindura umutima wawe, kubera ko abantu bari iki? Bari abanyamasengesho. Murya gatatu ryerekana indyarya izarizo. Indyarya ziri mu banyamasengesho. Matayo 6:16. Nta n'ugara abanyamasengesho gusa, ni abanyamasengesho baniyiriza ubusa. Ni abanyamasengesho baniyiriza ubusa. Matayo 6:16. Kandi nimwiyiriza ubusa nimukabe nk'iki? Nk'indyarya. Ese byashoboka indyarya nazo zisenga kandi zikaniyiriza ubusa? Yewe, ndasenga nkaniyiriza. Indyarya nazo zirabikora. Kandi bwenge wavuye mu ijuru we ntabwo ari indyarya. Kandi mwiriza ubusa nimukabe nk'indyarya zigaragaza umubabaro, kuko bagaragaza umubabaro kugira ngo abantu babarebe ko biyirije ubusa. Ndababwira ukuri yuko uko bamaze kugororwa ingorano z'iki? Bamaze kugororerwa ingorano zabo.
bamaze gukora ingororano zabo kuko bagenze gute kuko niyo birije ubusa ibyo bakora byose iyo bakoze amasengesho ngo abantu barebe iyo birije usanga abantu babarebe babikora kubera uburyarya ntabwo Imana ibishima bamaze kubona ingorano zabo icyo ni ikintu cya mbere cyerekana indyarya mukurikire cya kabiri indyarya ntugire ngo zitanga kimwe mu icumi indyarya zitanga kimwe mu icumi murabona indyarya ahubwo se wowe ku rwego rwo gutanga kimwe mu icumi wowe n'amasengesho yarakunaniye wowe no kwiriza ubusa byarakunaniye ariko indyarya zigenje gute ziri kuri urwo rwego ntujye ngo indyarya ni abantu boroheje kabiri wowe no gutanga kimwe ziragitanga indyarya ntabwo zifite ikibazo ku kijyanye n'amafaranga wowe ugira umururumba w'amafaranga rimwe na rimwe no gutanga amafaranga gukora umurimo w'imana birakugora uyu munsi ejo nagiye bitaro turimo turaganira mubaza ku bijyanye na naho umurimo uri gukorwa Uganda uko bimeze rwose ambwira ukuntu abantu batari gutanga cyane yego ndabizi ari ikibazo cya crise economique ariko niba ufite ubutunzi ukaba udashobora gushyigikira umurimo abantu b'imana bari kwitanga bari gufata risike baragira ngo Uganda ubupagani buyirimo bayamvayise bayibwirize bavuga ati ba bantu boretse ibihugu bageze nino we wanze gutanga amafaranga urimo uravuga uti ibyo bintu se wamenya se byagenda bite se mu minsi izaza umuvandimwe nzi neza uburyo akiranduka amafaranga aherutse kujya ahantu mu rugo rwe abanyedini batangira kuvuga ngo yakijijwe ngo n'icyacuma abantu bamuha ngo n'amafaranga kandi umuntu ziko akiranuka amafaranga wowe uvuga ibyo wanze gutanga amafaranga ngo akore umurimo w'imana ariko hari abandi bayatanga indyarya ndagira ngo umenye icyo uri rucyari hanyuma y'indyarya ko indyarya zo nabikubwiye ngo wananiwe kwiriza ubusa no gusenga indyarya zo zirabikora wananiwe no gutanga cyo mu icumi n'amafaranga y'umurimo w'imana indyarya zo zirabikora ariko ntizemewe mu ijuru natwe ry'amateraniro muri francophone ejo muzabona video isaba inkunga abayatanga imana ibaha umugisha akora umurimo ndetse n'ahandi murabona yuko ndagira mbamenyeshe yuko indyarya ibi bikorwa turi gukora byose ntabwo ari ibikorwa bituma unakiranuka amaso y'imana ahubwo indyarya zigenza gute zirabikora kubikora si ikimenyetso cy'uko wakiranutse ahubwo niba ubikora uri n'indyarya imana igufashe kugira ngo wihane Imana igufashe muntu w'Imana murebe indyarya abaribo ntidushakire indyarya inyuma y'abantu badakora umurimo w'Imana ahubwo ugenzure ngo ese sinshobora kuba nkuriye ibintu byose ariko mbitwikiriye uburyarya Mateyo 26:23 mwebwe abanditsi b'abafarisayo mwandyarya mwe muzabona cyane kuko mutanga kimwe mu icumi cy'isogi n'anisi na kumino mukirengagiza amagambo akomeye mu mategeko ariyo kutabera n'imbabazi no kwizera ibyo mwari bukwiye kubikora ariko na bya bindi nimugenze gute ntimubireke ariko indyarya murabona twe twagira ku rwego ahubwo se murabona indyarya zidafite n'ibikorwa ziturusha murabona bijyanye n'ibikorwa indyarya zitari hejuru cyane y'aho abenshi muri twebwe tunari indyarya ziriza ubusa kandi abenshi bari hano kwizaho byarabananiye indyarya zifata ibihe zikagira amasengesho abenshi mu bakurikira icyiciro bazagikurikira byarabananiye indyarya zitanga kimwe mu icumi zigashyikira n'umurimo w'imana abenshi mu bakurikiye ibyo byarabananiye indyarya ndifuza ko tugenzura cyane ibintu byose ntabwo twagenzura byose mu byanditswe byera ariko ibyo nifuza ko ibyinshi mu biranga iryarya twabyiga kugira ngo bidutere cyane kwinira no kwibaza dutese hari imana ntabwo naba ndi iryarya nkaba ndi mu ruzehebu rwawe nkaba ndi inyuma y'umurongo bityo twifuze bwenge wavuye mu ijuru bwenge ugomba kutuyobozi neza iryarya zikora ivugabutumwa icyo kintu cya gatatu kiranga iryarya
Ariko muracyibuka ibiranga indyarya? Icya mbere twabonye ni iki? Turi mu ishuri ry'abahanuzi. Icya mbere cyangwa indyarya ni ikihe? Nimutansubiza ntabwo ndi bw'avance. Nababwiye ko turi bwige nk'abari mu ishuri. Kwiyiriza ubusa. Indyarya ni abanyamasengesho. Zigaragara mu bakristo. Yego. Icya kabiri. Murakoze. Icya mbere mwese nakibonye. Indyarya ni abanyamasengesho. Icya kabiri. Indyarya zitanga kimwe mu icumi. Murakoze. Yego rwose. Ndi kubona abantu bakurikira. Nababwiye muze gufata amakaye n'abategura. Icya gatatu. Indyarya zikora ivugabutumwa. Kora ivugabutumwa. Birenze uko ndimo ndabwiriza nge ndimo ndabwiriza kandi mu bwiza tugiye kureba imiryarya ziruzuye ariko nawe ushyigikira ivugabutumwa ubasha gushyigikira ivugabutumwa kandi ugenje gute uri indyarya sinkubwiye ngo we kurishyigikira mbahaye urugero ngo muri Uganda harimo amateraniro rwose nubuka nkore apil bantu b'Imana muri gutanga amafaranga nibyo hari krize ariko abari kwitanga ni bake kandi dukeneye amafaranga tutari babwiye miliyoni esheshatu muvandimwe uhagariye last call yarabidusobanuye rwose arimo arakusanya inkunga kugira ngo ashyigikire ivugabutumwa rikorerwa Uganda si bibi ni byiza kuko nitwe tugomba kuzarangiza uyu murimo muri francophone hakenewe gukorwa ivugabutumwa muritanga Imana ibahere umugisha dore tubashima kandi mutanga amafaranga menshi pe kuko abakenewe byinshi muzabona video ejo nkuko nabibabwiye ariko natwe tuzakenera ayo mafaranga kuko iki niyo cyo kugira ngo akore umurimo w'Imana ariko hari abandi bantu basengera bavuga butumwa ubwo nabwo ni ubundi buryo bwo gukora ivuga butumwa ibyo nabyo ni byiza nabyo ni byiza hanze ngo miliyoni esheshatu ni miliyoni esheshatu z'amanyarwanda cyangwa miliyoni makumyabiri z'amashiringi aho ni muri Uganda ibijyanye na francophone ibyo video muzayibonesha ibyo byose ni ugukora ivuga butumwa yaba ari ubwiriza yaba rutanga amafaranga yaba ari aborganiza yaba ari abasenga ibyo bintu byose ni ugukora ivugabutumwa yaba ari abatanga inyandiko yaba ari abakora hari uburyo bwinshi bwo gukora ivugabutumwa muraje murebe indyarya zikora ivugabutumwa ariko bigasuzaho kugira ngo iryo vugabutumwa rikize imitima ahubwo ryoreka imbaga murebe mu byanditswe byera Mateyo 23:15 ndabasabye abantu b'Imana mukurikire cyane kuri iyi ngingo tuyikurikire mwebwe baritsi n'abafarisayo mwandyarya mwe muzabona cyane kuko muzererezwa mu nyanja ubwo ni mu bantu benshi no mu misozi ni mu itorero no guhindura umuntu umwe ngo yemere idini yanyu ariko yahindutse mutuma bari mubi akabara tuyumubwe byiri kuba umwana w'igihe no byashoboka ko umuntu yajya mu nyanja murabizi ni mu bantu benshi umuntu akirwa abwiriza ubutumwa mbega ishyaka njya mbona na abantu rimwe na rimwe ntabwo nshireho iteka mbega ishyaka njya mbona na babwiriza abantu boheza kuri WhatsApp umuntu yashyikira kuri Facebook bagahita banyuranya n'ibyo umuntu yashyizeho abantu bakajya kugenzura mwuka w'ubuhanuzi igitabo cyasohoka bagahita bajya gushaka ibyamenya gusa kugira ngo bagikubitishe umuntu urazerera mu nyanja no mu misozi ugenzure niba ibyo bintu byose ukora utabikoreshwa n'uburyarya Imana nigenzura umutima nkuko twabibonye uburyarya buba hehe uburyarya buba mu mitima ugenzure niba iryo shyaka ufite ritaba ritewe n'uburyarya ugenzure muntu w'Imana ndagira ngo wongere ugenzure neza Imana niri kuvugana n'umutima wawe wahirwa uramutse wihannye bitewe n'aya magambo Imana iri kuvugana n'imitima yacu Abagalatiya 2:11-15 uburyarya bwa Petero ntabwo uri umubwiriza w'agahano kurenza Petero ariko nawe yagaragaweho uburyarya Abagalatiya 2:11-13 titira amagambo avuga ngo uburyarya bwa Petero buremye ibice mu itorero ntabwo ikiremye ibice mu itorero ari uko abantu babwiriza kuri Zoom hoya ntabwo ibiremye ibice mu itorero ari uko abantu bafite za ministries ziri independent Imana ishimirwe cyane yuko byibura n'abakora ishimi rw'ikinyarwanda bumvise gato hari bakimo bamaze kubyumva icyitwa ministry c'est vrai hari n'izindi zitari ministry nk'uko twabibonye kandi turimo kutubabirira kuri ino ngingo y'ababwiriza ariko Imana ishimwe ko hari n'abantu bumvise akamaro ko gukora ministry zifite ekipe zidashingiye ku muntu ahubwo ministry zihuriyeho n'abantu benshi Ministry zifite abantu batandukanye bazigenzura bavuga bati iyi ministry igendereye iki ishinzwe gukora iki ntabwo rero ibice biri mu itorero bishingiye kuri za ministries ziri hoya
ahubwo ibice biri mu itorero bishingiye ku buryarya. Mwumve mu Bagalatiya 2:11-13. Ariko Kefa yazaga muri Antiyokiya, namugishije impaka ni Pawulo urimo uravuga, duhanganye kuko yari yarabonetsweho n'umugayo ko intumwa za Yakobo zitarageraho, yasangiraga n'abanyamahanga akasangira nabo, yumva ntacyo bitwaye. Ariko izo ntumwa zigezeyo ahita yiyufura arabanenda kuko yatinyaga abakebwe, nuko abandi Bayuda nabo bose baryaryana nawe. Ndetse ibyo bintu Petero yakoze, mwumve umuntu byagushije, byahise bigushwa Barinaba ayibwira n'uburyarya bwabo. Maneka mbabazi, Barinaba yari umubwiriza, yego Barinaba yari umubwiriza, ariko se Barinaba yagushijwe kandi ayobywa n'uburyarya? Ibaze umuntu wari umubwiriza w'agahano, umuntu wari umubwiriza w'agahano akamubwiriza w'ikirangirire, watangiranye umurimo na Pawulo, murebe kugeza ubwo ayobywa n'uburyarya. Ariko uburyarya murabona ari ikintu cyoroshye cyane, ikintu gikomeye cyabasha kugaragarwaho n'umuntu w'Imana umeze nka Petero cyane rwose. Niba cyaramugaragayeho, ugenzure nawe niba uburyarya butuzuye umutima wawe. Ntabwo ari aho gusa, reka turebe no mu rugambo rwa Timoteyo. Urugambo rwa Timoteyo 4:1-2. Uburyarya bw'ababwiriza buzayobya abantu. Uyu munsi hari abantu batangiye neza, batangiye babwiriza ubutumwa buzima, bari bashyigikiye kuri kuri mu byanditswe byera nk'uko kwari kuri. Ariko uburyarya bw'ababwiriza bafite inkovu z'ibyaha mu mitima bwatumye n'ababwiriza bagenzi babo bagwa. Ibi bintu byarasohoye, Pawulo yari yabihanuye ati nubakanye ubwo misi imeruka, haranditse ngo ariko Mwuka avuga yeruye ati mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa. Bazagenza gute? Bazagwa bave mu byizerwa bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni. Bayobejwe n'iki? Mwemukurikiye live, bayobejwe n'uburyarya bw'iki? Bw'abigisha b'abanyabinyoma bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'iz'ubushye. Twabonye yuko indyarya n'abanyamasengesho, indyarya n'abantu baba muri gahunda zo gusenga. Uzabona indyarya zibwiriza nazo zikibyico kuri YouTube, uzabona indyarya zitegura amateraniro kubera ko umugenzi ministry wateguye amateraniro, indyarya nazo zitegura amateraniro. Uzabona igitabo gisohowe, indyarya zitegura igitabo. Uzabona indyarya zitegura ibihe byo gusenga, uzabona indyarya zikora ibintu nyine mu buryarya. Ariko impamvu yabyo ni inkovu z'ubushye ziri hehe? Ni inkovu z'ibyaha ziri mu mitima. Mbega ukuntu uburyarya bwagusha ababwiriza, abantu baratangiye neza, babwizaga neza, bakigisha abantu kwihana no guhinduka. Ariko uyu munsi bakigisha abantu ko Kristo yenda kugaruka, kandi ni ukuri koko. Ariko uyu munsi bitewe n'uburyarya bw'abigisha b'ibinyoma byasoje bagushe n'abigisha b'ukuri bari bahagaze mu byanditswe byera, uyu munsi barahari baguye. Ntawe ndi buvuge amazina, ariko iyo ugenzuye mu byo bigisha ubwabyo, ubona hari icyitwa kugwa kumaze kuboneka mu bantu babwizaga ubutumwa bwabyo. Se bitatu bibanza murabyibuka. Icya kane, ibyo bintu byose bituma indyarya zibuza abantu kwinjira mu bwami bw'Imana. Indyarya zibuza abantu kwinjira mu bwami bw'Imana. Mateyo 23:13. Ariko mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe, ni Yesu bivuga, muzabona cyane kuko mwugara ubwami bw'Imana ngo abantu batabwinjiramo, murabwugara. Umuntu akagusanga avuga ati ariko ko numva Imana yakanguye umutima wanjye, ugahita umera nka b'abapagani babwiye mu Kristo bati tuza, iryo jwi uri kumva ntabwo ari ijwi ry'Imana. Mu Kristo akababwira ati siko numva ijwi rimbwira ngo ni impunge, bati hoya wayobye. Umva icyitwa indyarya, zirimo zirabuza abantu kwinjira mu bwami bw'Imana. Uyu munsi ugasanga umuntu umwuka wari akorera umutima we akamubwira ati nyamara dore umurongo, dore ikorosi Imana yakatiyeho. Nubwo uyu muntu aba atarabona ibihamya byinshi mu byanditswe byamwe no muri Bibiliya cyangwa Mwuka w'Ubuhanuzi, ariko uyu muntu akumva ijwi ry'Imana ririmo rirakorana n'umutima n'amawe pe, si rimwe si kabiri si gatatu,
yasanga indyarya indyarya igatuma iki imukingiranira mu bwami bw'Imana kandi ngo oya byo ni ukwica gahunda oya byo ni ukunyuranya n'ibyanditswe byo ni ukunyuranya n'umurongo w'itorero byo ni ukunyuranya n'umurongo w'abatubanje bari bariho indyarya ngo zigenza gute zugara ubwami bw'Imana ngo abantu batabwinjiramo uretse ko nazo zisoza zitabwinjiyemo yifuza kwihuta ingingo ya gatanu indyarya zitwikira urukundo indyarya zigenza gute indyarya zitwikira urukundo iyi ngingo ndashaka kuyivugaho mu buryo burambuye cyane njya nkunda kubibona rimwe na rimwe iyo hari ibibwiriza byo gucyaha ibyaha abantu batavuga ngo ariko ibyo bintu mwe kubivuga abo muvuge mubwirize urukundo namwe ibyo bintu mujya mubyumva cyane ngo mujya mubyumva iyo hagezwe ingingo yo gucyaha icyitwa ibyaha ikintu abantu bitwikira ni iki urukundo iyi ngingo ndababwira ndifuza kuyitindaho yo nubwo ntayitindaho cyane iyo ibyaha bigaragara abantu b'Imana batangiye kubicyaha indyarya zitwikiriza urukundo kugira ngo zisenye ubutumwa abantu b'Imana barimo baravuga ngo ariko ibyo bintu ubwo muri kubivuga mujye mubivuga mu rukundo ni byiza rwose tugomba kuvuga mu rukundo kubera ko Yesu nawe yabwizaga abanyabyaha mu rukundo ariko turaje turebe indyarya zitwikira icyitwa urukundo Abaroma 12:9 uburyarya buragatsindwa Abaroma 12:9 urukundo rwanyu rwe kugira uburyarya mwanga ibiburunuka muhorane n'ibyiza bibiri iti urukundo rwanyu rwe kugenza gute rwe kugira uburyarya ese uburyarya basha kwitwikira urukundo yego uburyarya basha kwitwikira urukundo kugira ngo bukorane ibintu ibibi kuko ruba rugendereye ibibi urukundo rutwikira n'uburyarya rugendereye ibibi indyarya zibasha kwitwikira urukundo kugira ngo umugambi w'ibibi zishaka ukunde ugerweho ariko ndabwize ukuri ntabwo umugambi wagerwaho ingingo ya gatandatu indyarya zirwanya umudendezo w'umutimanama indyarya zigenza gute indyarya zirwanya umudendezo w'umutimanama sinzi kwenda muri basha kwifata byose ariko byibura ibyo turi buvuge uko bikurikirana sinzi ko mubyibuka ariko ndifuza yuko tubitonya tukabyibuka indyarya ikintu cya mbere kiziranga n'iki ziba mu n'abanyamasengesho cya kabiri indyarya zitanga kimwe mu icumi nta kibazo zifite muri gahunda y'amafaranga icya gatatu indyarya zikora n'iki icya gatatu indyarya zikora n'iki indyarya ziba mu ivugabutumwa zibwiza ubutumwa cyane icya kane zibuza abandi kwinjira ubwami bw'imana icya gatanu indyarya zitwikira urukundo icya gatandatu nacyo tugezeho indyarya zirwanya umudendezo w'umutimanama Pawulo yabyandikiye Abagalatiya ababwira ngo iki ababwira cyane kwirinda izi ndyarya wa mbere kugeza ku wa gatanu Abagalatiya igice cya kabiri umurongo wa mbere kugeza ku wa gatanu Abagalatiya kabiri rimwe gatanu haranditse ngo hashize imyaka 14 nsubira kuzamuka i Yerusalemu ndi kumwe na Barinaba njyana na Tito njyanyweyo n'ibyo nahishuriwe nuko mbasobanurira ubutumwa bwiza mbwiriza mu banyamahanga icyakora mbusobanurira abakuru bashimwa twiherereye ngo ntirukira ubusa cyangwa mbe narirukiye ubusa nubwo tuto twari kumwe ari umugiriki ntibamuhatiye gukebwa ahubwo hanyuma byatewe na bene data b'indyarya binjije rwirana no gutata umudendezo wacu dufite muri Kristo Yesu kugira ngo badushyire mu bubata abo ntitwabumviye na hato ngo dutegekwe nabo kugira ngo ukuri k'ubutumwa bwiza kugume muri mwe murumva yuko indyarya zitwi ziza kurwanya umudendezo w'umutimanama
kubera kugeza ubwo zibasha no guhatira abantu gukora iby'imihango kandi ibyo bintu byaravuyeho. Murakurikiye? Murabibona neza yuko indyarya zaje guhatira Tito ngo akebwe kandi zari zarinjiye mu iterero ry'Imana rwihereranwa kugira ngo zitate icyitwa umudendezo. None kambabaza, uyu munsi haba hari abantu n'uyu munsi kuri uru rubuga haba hari abantu baruriho baje gutata kugira ngo bumve ibihabwiririzwa badashaka kwihana. Tubwo nabonye umubwiriza runaka ndaje numva ibyo ari buvuge kabaje gutata ariko abantu bimara kababwire turaba umudendezo muri Kristo Yesu. Imana niyo duhamagaye kugira ngo dukore umurimo wayo. Dufite umudendezo muri ntabwo nabona ukuntu iryo jambo ndivuga. Dufite umudendezo muri Kristo kandi umudendezo wuzuye. Umuntu uremererwa n'iyi ndyarya. Hari abyatse muri comment cyakora ati ndi kubona indyarya zivunika. Umva, indyarya ziravunika gusa se keretse tubona irindi jambo ry'Ikinyarwanda muyakoresha. Kandi pe umuntu w'indyarya aravunika cyane. Kababwire. Imana iturinde uburyarya ubwo aribwo bwose. Imana twende uburyarya bw'uburyo ubwo ari bwo bwose. Iyo ni ingingo ya gatandatu. Ndifuza kwihuta nta bushaka cy'icyo kirenze isaha imwe. Ingingo ya karindwi, turaje ingingo ya karindwi. Indyarya ariko ibintu byose twabonye murabona ari ibintu bibi cyangwa ni ibintu mu bigaragara twabona nk'ari ibintu byiza. Uretsemo ingingo nk'ebyiri gusa. Kuba umuntu asenga si bibi, kuba umuntu atanga kiya cumi si bibi, kuba umuntu agira n'ibindi n'ibindi bibi. None tugeze kuri ingingo. Indyarya ngo zigira ubuntu. Indyarya zirafasha cyane. Ziritanga. Mateo 6:2. Ahubwo nugira ubuntu ntukavuze ihembe imbere yawe nk'uko indyarya zigira amasinagogi. Murumva indyarya zigira ubuntu cyane. Indyarya zigira ubuntu, indyarya ziratanga, zitanga amafaranga, indyarya zitanga ibyo kurya, indyarya zitanga imyenda, indyarya rwose mu bigaragara zigira neza. Ariko zibikorera iki? Zibikora ngo bashimwe n'abantu. Ndababwira kuri yuko iyo maze gukora ibyo bintu byose bazaba bamaze guhabwa ingwano zabo. Kubera iki barabikora ngo bashimwe kandi bamaze gushimwa? Ese ibi nabyo biriho? Umuntu abasha kugaragara rwose yuko atanga, agira neza, afasha, ariko ibyo bintu byose bishingiye ku buryarya? Nakubwiye ngo Imana igufashe wiyumve byibura izi ngingo Imana ashimye yuko ziba nyinshi kugira ngo wiyumve hamwe muri aha cyangwa se hose kugira bigutere kwihana. Ubwire Imana uti nkumanikiye amaboko nsobanukiwe neza yuko umutima wanjye ari mubi, bityo Mana ndagusabye nkumbabarire. Imana yavuze yuko uza Yesu ni yavuze ati uza aho ndi sinzagenza gute sinzamwirukana na hato. Ingingo ibanziriza isoza indyarya zizi kugenzura amakosa y'abandi, zirengagije yabo kandi yabo nakayise amakosa aremereye. Ikindi kintu kiranga indyarya, zizi kugenzura amakosa y'abandi, zirengagije amakosa yabo. Ubwo ariko umuntu wakabwirije gutya, byibura se wowe warabwirije ngo utange icyitegererezo cy'uburyo bwiza abandi bakabwirijemo. Ntimukabwirize ibi kugira ngo byibura abandi babone aho bahera ati mugerekeye mu cyayo kuko nakigize mu cya Kristo. Utoya ntimukavuge cyane kuri izi ngingo, we wavuze izo ngizo. Utoya ngiye mbona umurimo utakagombye guhera hanga, wowe aho uri umurimo wakora ni uwuhe? Utanze ikihe cyitegererezo? Nimvuga ibi ntimugire ngo ni uko ntashaka yuko abantu b'Imana bagirwa inama. Oya, abantu b'Imana bagomba kugirwa inama nk'uko abatubanje babyigishije. Ubwenge bugirwa inama, bwemera kugirwa inama. Ariko uzasanga abantu b'indyarya rimwe na rimwe njya mbibona sirtu nko mu nama z'umurimo. Akenshi inama z'umurimo nyinshi nzibamo ngirwa ubuntu bwo kuzibamo. Ugasanga nk'umuntu nta kindi kintu kimushyira mu nama uretse gu-challenging abantu b'Imana. Ugasanga nk'umuntu yagize igitekerezo kiza akavuga ati ko umurimo twamenye yuko nta bitabo biba Uganda, twafashije abantu b'Ubugande bakanyanyagiza ibitabo hariya munagahitaza atariko ibyo bintu ntabwo byaba ari iby'ubwenge.
nje numva byakagombye kugenda gutya kandi ntabyakoze nta kindi kintu akoze ugasanga no gucallenging abandi ntabwo abandi bivuze ko abandi batagomba kuba challenged bagomba kuba challenged kuko ni nabo bantu bagira challenges nyinshi biriya ivuga kuri Kristo muri Isaya 53 yavuze ko yaragerageje no baheburayo niko bavuga bantu b'Imana ugenzure yuko utagendere kugenzura abandi kandi muri wowe ufite ikibazo gikomeye cyane nyamara ibyo bintu byose bikaba bitura yisevuze neza niki gituma ubona agatotsi kari mu jisho rya mwene so ariko ntiwite ku mugogo uri mu jisho ryawe kuki ugira amaso yo kureba kari mu jisho rya mwene so ariko umugogo byaneye kujya gushaka nsanga ngo ni igiti kinini murya mugenzi harimo agatotsi ariko mu jisho ryawe harimo iki umugogo igiti kinini kandi ugifite umugogo mu jisho ryawe anza wikuremo icyo giti kinini kuko aribwo waba uko utokora n'agatotsi ibintu biriho cyane ntabwo biriho ibi bintu biriho cyane umugogo abafite ibimeze nk'agatotsi yego munyemere nkoresha urugero ruto cyane nawe ndivuga amazina hari umuyobozi umwe ibintu bya corona bishyushye cyagiye ibintu by'inkingo bishyushye narabirebye nane nibereye hanze mbona ni umuntu rwose w'umupagani ubona rwose n'iby'inzira z'igisiyoni ntabyo azi ariko yarifashe ari kuri televiziyo imwe muri televiziyo abwira abantu ati mwe kwishinga abo bantu bigisha b'ibinyoma bigisha ati yuko urukingo ari rubi atukabona yuko abo bantu ati rwose ati mwe kubatega amatwi ati abo nabigisha b'ibinyoma ati nabigisha bayobye naramurebye uwo muntu ntabwo ari umudivantisite naramurebye wenda ubwo abamwumvise bahise bamwumva ndareba ndaseka ndavuga ko se nk'uyu muntu icya mbere azi ubuyobe bwe ari bwo cyangwa ntabwo abuzi uyu muntu niwe ugiye kujya kugenzura ababwiriza niwe ugiye kugenzura abigisha niwe ugiye kugenzura abantu b'imana abandi banumvise barirageze no ku rwego rwo kwihandagaza batangira gupinga Walt ukabona nk'umuntu yize ibintu biri irrelevant akajya kugenzura professeur docteur muri zoologie ubasha kwiga ubumenyi wakoze n'imiti wakoze ama research iyi saha n'isi igenderaho akagenda akavuga ati ntimukumva ibintu bya wotaterega wota ati tuwota abasha kwibeshya nibyo koko abasha kwibeshya ni umuntu ariko who are you urinde wo kwifata ukajya kugenzura ukajya gupinga ibyo utarafashe n'umwanya ngo ubyige murakurikiye urinde kugenzura agatotsi kari mu jisho rya mwene so ufite umugogo mu jisho ryawe urinde urindyarye ingingo isoza indyarya ntabwo ari abantu bashobora bikeye oya indyarya zibasha byinshi kandi zibibashishwa n'iki n'uburyarya Daniyeli 8:25 indyarya zibasha byinshi pe Daniyeli 8:25 azagira imigambi ituma abashishwa byose n'uburyarya kandi azishyira hejuru mu mutima we murabona yuko n'ubundi buryarya aho buri hose twagiye dusoma buri kugendana n'icyitwa umutima azarimbura benshi biraye ndetse azahaguruka kurwanya umwami w'abami ariko azavunagurika ntawe umukozeho deshira isomo ratwereka yuko
uburyarya nubwo bwatuma umuntu agera kuri byinshi, uburyarya nubwo bwatuma umuntu akora byinshi. Uburyarya uko twabonye ko se w'uburyarya ari Satani, nkuko bwasoje ntacyo agezeho bizasoza arimbutse, nubwo uburyarya bwatuma ugera kuri byinshi, amaherezo bizasoza uvunaguritse. Umuntu w'Imana, ndakurarikira kugira ngo wihane uburyarya, kuko ubwenge Imana igufasha cyane kugira ngo ubwenge agukize uburyarya. Imana igufasha, ndabigusabira kandi ndabigusabira mbikuye ku mutima cyane ngo ubwenge uvuye mu ijuru agufashe, ubwenge uvuye mu ijuru agukize uburyarya. Kubera iki? Kubera yuko uburyarya ni bubi, nkuko twabonye niyo ntwaro Satani yabashije gukoresha mu ijuru agushaho amarayika birashoboka, agusha Adamu na Eva birakunda mu ngobyi y'Edeni. Twabonye yuko ubu buryarya umuntu abasha kujya ari umunyamasengesho, ariko ubwenge wavuye mu ijuru waraboneye, ni umunyamahoro, afite yuzuye ineza, afite kugira yuzuye kugira inama, ni umunyembabazi, afite imbuto nziza, ntarobanura abantu ku butoni, kandi ubwenge wavuye mu ijuru ntagira uburyarya. Arifuza kuguha umutima mushya kugira ngo umutima wawe utaravutse ubwa kabiri, umutima wawe wuzuye uburyarya, awukuremo ubwo buryarya, awushyiremo kuba direct, awushyiremo kuba straight to the point, awushyiremo ikinyanyo cy'uburyarya. Ibyo bizashoboka gusa ari ukwemeye ko akubyara ubwa kabiri. Ibyo bizashoboka gusa ari ukwemeye ko ubwenge wavuye mu ijuru ari we Kristo akubyara ubwa kabiri. Nshuti y'Imana, none ibintu byose tubonye biranga, hari n'ibindi byinshi tutavuze, ibintu byose tubonye biranga indyarya n'ibindi byinshi tutavuze, inkomoko yabyo ni iyihe? Ni uko wanze ko Imana iguha undi mutima, ni uko wanze kuvuka ubwa kabiri. Inkomoko y'uburyarya ni umutima utaravutse ubwa kabiri. Ese wakwemera ko Kristo akubyara bundi bushya? Ubyemeye waba uhisemo neza. Uburyarya ni umutima utaranditse mwandyarya mwe muzabona cyane kuko meze nk'ibituro byasizwe ingwa bigaragara inyuma yuko ari byiza, nyamara imbere byuzuye amagufwa y'abapfuye n'ibihumanya byose. Murumva ikibazo cy'indyarya cye cyose cy'uburyarya ni ugushaka kugaragarira neza abantu inyuma, nyamara imbere tugenje gute? Turi babi. Murakurikiye? Ngibi aho byanditse, umushaka kugaragara abantu inyuma yuko muri beza, nyamara imbere meze nk'ingwa zase nk'ibituro byasizwe ingwa. Icyo ni cyo kibazo. Indiba murayibona, indiba y'uburyarya bwose ni ugushaka kugaragara abantu inyuma, ariko mu mutima harimo iki? Ikibazo cy'uko umutima utahindutse. Isomo rya kabiri, ndivuze ko turi amasomo nk'atatu ari buduhamirize neza yuko icyo kibazo ari ryo pfundo ry'uburyarya. Bityo twemere bwenge we muremyi ubwo ari waremye ijuru n'isi, tumwemereye yabasha no kuturamo imitima mishya, bigatuma no dutsinda uburyarya. Isomo rya kabiri ryerekana ko uburyarya indiba umutima utarahindutse ariyo ndiba y'uburyarya. Mateyo 23:25. Mwege banditse n'abafarisayo mwandyarya mwe, muzabona cyane ko mwoze inyuma y'igikombe n'imbehe. Murabona yuko koza inyuma harogeje, haratunganyije, isabune rwose nta kibazo, ariko imbere y'igikombe n'imbehe huzuye ubwambuzi no kugenza gute? No kutirinda. Aya ni amasomo angahe tubonye yerekana yuko ipfundo ry'uburyarya ari ugushaka gusa neza inyuma, ariko imbere hagenje gute? Imbere twaranze yuko hajya. None abantu badafite imiti, abantu batahindutse mu mitima babasha kuba amasengesho bikemera? Yego, umuntu utarahindutse mu mutima yabasha gutaha mu icumi, ahubwo nabo bagitanga gusa, nako nabo bagitanga benshi, kavuge gutyo, naza kuba gusa nk'aho akiraho limiti. Umuntu utarahindutse bundi bushya abasha bya bindi byose twasomye hano bibasha gukunda, biri applicable kuri we cyane rwose, cyane yakora ivugabutumwa bigakunda barabwiriza. Ibyo bintu byose muri Kristinga nibyo. Umuntu arahindutse bundi bushya, utarabyawe bundi bushya rwose, ibyo birashoboka. Isomo rya gatatu ari ryo riduhamiriza yuko ikibazo indiba y'ikibazo cy'uburyarya ari umutima utaravutse bundi bushya, inyuma gushaka kugaragara neza
ariko umutima utarahindutse bundi bushya. Mariko karindwi gatandatu. Abafarisayo n'abanditsi baramubaza bati, ni iki gituma abigishwa bawe bataziriza imigenzo ya ba sekuruza bagapfa kurisha ibyo kurya intoki zihumanye? Arabasubiza ati, yasahanuye ibyanyu neza mwandyarya mwe, nk'uko byanditswe ngo ubwoko bunshimisha iminwa yabo gusa ariko imitima yabo igenje gute? Indi kure. Bantu b'Imana, nubwo twarekera aya masomo, murabona neza yuko gushaka kugaragara inyuma, ariko ikibazo cy'umutima utarahindutse umuntu akomeza kugikikira, umuntu ntabwo yazihana ngo bishoboke. Niba wibonyeho kimwe muri ibi cyane, niba wibonyeho byose, Imana ishimwe, ndakurikira kugira ngo uzamurire amaboko Imana, wemerere Kristo akoreme bundi bushya. Umubwire uti, ngushimiye yuko noneho undondoye ukamenya, ngushimiye yuko unyeretse yuko ndi umunyaminwa yanduye, ngushimiye yuko unyeretse yuko koko ntavutse ubwa kabiri. None Mana, icyo ngusabye ni kimwe, wakwemera ko ari wowe muremyi ukandema bundi bushya? Niba iryo ari ryo sengesho ryawe, niba icyo ari cyo cyifuzo ufite mu mutima, Imana iguhire. Imana yakire gusenga kwawe, Imana yakire kwitanga kwawe, kubera ko waba wifuza icyiza. Ariko niba ibyo atari byo wifuza, ntabwo nkwifuri. Niba iryo atari ryo sengesho ryawe rwose, ndajya menyesha yuko amaherezo yawe yazaba mabi. Ubasha kuvuga uti, ariko sinsamba na siniba simbeshya sintukana sindoga sinkora bya bindi byose byo tuvuga, ukagira ngo ubwo buryarya ntabwo buzakubuza kujya mu ijuru. Reka nkwereke amaherezo y'indyarya. Indyarya zitazajya mu ijuru. Indyarya ntabwo zajya mu ijuru. Niyo mpamvu nkurarikiye cyane kugira ngo wihane. Niba ubonye kimwe muri ibyo bintu byose wihane, indyarya igira gusekera bwacara inyuma akakuvuga nabi. Mateyo 24:5-51. Mbese ndi mugaragu ukiranuka w'ubwenge, shebuja yasibye abo mu rugo rwe kubagera igerero igihe cyaryo. Uwo mugaragu arahirwa shebuja naza agasanga abikora. Ndababwira ukuri yuko azamwegurira ibintu bye byose. Ariko umugaragu mubi nibwira mutima we ati, databuja aratinze, maze agatangira kubita abagaragu bagenzi be no gusangira n'abasinzi. Shebuja uwo mugaragu azaza umunsi atamutegereje n'igihe atazi, amucemo kabiri, amuhanane n'iki? Amuhanane n'indyarya. Ntoba azareba akagenza gute? Bakayakenyera amenyo. Murabona indyarya zajya amaherezo meza cyangwa zajya amaherezo mabi? Ubasha kuba wibwira utoya uti, icyaha cyanjye ni gito cyane, uburyarya ntabwo Imana yahana indyarya. Ariko indyarya zajya amaherezo mabi, indyarya zizarimbuka. Ntabwo wifuza kuzarimbuka. Nta nubwo twizaye amagambo tugendere cyane kugira ngo unacirweho iteka cyangwa kugira ngo uzarimbuke, oya. Ahubwo tuganire amagambo kugira ngo Imana ikwereke yuko umutima utabyawe bundi bushya, bityo Imana ikubyare. Imana irabyara. Urugambo rwa Yohana twereka yuko hari abantu babyawe n'Imana badakora icyaha. Imana idufashe. Reka twiragize ubwenge wavuye mu ijuru kugira ngo adukize uburyarya. Amen. Ubwenge wavuye mu ijuru nta buryarya agira. Ubwenge wavuye mu ijuru nta buryarya agira, nk'uko twabisomye muri Yakobo igice cya gatatu mu 17. Ariko ubwenge buva mu ijuru, ubu bwenge tubusabe. Ubu bwenge nibwo bwatuma twita ku iherezo ryacu tukazagira amaherezo meza. Mbona yuko indyarya izagira amaherezo mabi, nk'uko tusomye muri Matayo 23. Yakobo haratubwira yuko ubwenge buva mu ijuru. Irya mbere buraboneye, ni ubw'amahoro, ni ubw'ineza, bwemera kugirwa inama, bwuzuye imbabazi n'imbuto nziza. Kandi ubwenge ntiburanura ku butoni, ndetse ubu bwenge ntabwo burimo uburyarya. Haleluya. Reka twemere ubwenge utagira uburyarya atubyare bundi bushya, atume bundi bushya, adutere kwihana. Nibyo mbasabira, kuko nzi neza yuko iryo sengesho ryanjye kuri mwe, ko nzi neza yuko uyu bwenge wavuye mu ijuru ni Kristo. Twaherekare tugaragaza yuko ubwenge ari Kristo. Ariko mwumve muri Yesaya 53, muzi ko iki gice aricyo cyateye inkone kubatizwa. Iki gice nicyo cyatumye inkone ibwira Filipo iti, dore amazi nanjye ndizeye. Icyatuma utambatiza ni iki? Mu bintu byinshi bavuze kuri Kristo muri kino gice bavuga kuri bwenge, ariwe bavuga kuri Kristo ariwe bwenge. Mwumve ikintu bamuvuzeho. Yesaya 53:9 baravuze ngo, bategetse ko ahambanwa n'abanyabyaha. Murabizi yahambanwe n'ibisambo bibiri, yari kumwe n'umutunzi mu rupfu rwe,
nubwo atagiraga urugomo kandi ntagira iki, ntagira uburyarya mu kanwa ke. Haleluya. Ese bwenge wavuye mu ijoro ya Kristo, niba muri wataraboretsemo uburyarya, yabasha kudukiza uburyarya bigashoboka? Ese tumuhaye uburyarya bwacu dufite mitima tukambwira tuti, ubwo nimenyeho ko ndi indyarya, ubwo nimenyeho yuko ndi umunyabyaha, ndagusanze bwenge wavuye mu ijuru, ndagusanze Kristo mbabarira. Ese yatubabarira cyane rwose? Ese turamusoma umusanzu tukamubwira tuti, dore iki cyaha cy'uburyarya cyatsinze umutima wanjye, dore icyaha cy'uburyarya cyananiye kukihana, dore icyaha cy'uburyarya nagishyigikiraga, none ndabuguhaye ngo uburyarya bwanjye ngo ubunkize. Ese bwenge wavuye mu ijuru yabudukiza cyane rwose? Yaturema bundi bushya, azadukiza uburyarya kuwe mu kanwa ke ntihabonetsemo uburyarya. Ubwo Yobu yavugaga kuri Kristo, avuga kuri bwenge, yanditse ngo, yaravuze ngo, Yobu 3:3, amagambo yanjye agaragaze gutungana k'umutima wanjye, kandi ibyo nzi ururimi rwanjye kuko urimo urabivuga rudafite iki, rudafite uburyarya. Zaburi 26:4, sinzicara n'abatagira umumaro kandi sinzagenderera iki, indyarya. Imana idufashe kugira ngo twakire bwenge wavuye mu ijuru. Erego uyu bwenge ni Kristo, yiteguye kutubabarira uburyarya bwose bwatugaragaye mu gihe cyatambutse, kandi yiteguye kudukiza uburyarya akaturema bundi bushya. Haleluya. Kandi uyu bwenge azatuyoboza ineza, azatuyobora muri runo rugendo rwa Gikristo, urugendo rwacu rurangira amahoro. Zaburi 23:24 haranditse ngo, iri bisengesho ryanjye namwe, uzanyoboza ubwenge bwawe kandi hanyuma uzanyakirana icyubahiro. Imana idufashe ibyo kwakira ubwenge wavuye mu ijuru kugira ngo adukize ubu buryarya, cyane ko twabonye ko uburyarya butangirana no mu ijuru aho Satani yabutangiranye. Reka Imana idufashe kugira ngo idukize kandi itureme bundi bushya. Nibyo mbasabira, nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Byashoboka yuko rwose wibonyeho uburyarya mu buryo bumwe cyangwa ubundi, cyangwa se izi attributes zose ugasanga zari zikugize, kandi ukaba wumva umutima wawe wifuza yuko Imana ikwakira, ukaba wiyegura Imana ubikwiye ku mutima. Nubwo umuvandimwe Paul agiye kudufasha mu isengesho, ariko nawe ndumva ndi guhatirwa cyane yuko nanjye nakongera nkagusengera. Aho uri wewe kuri icyo kintu cyishyo mu buryo buri live, ariko nawe uzagikurikira mu buryo buri live, uzagikurikira nyuma, kuko nzi neza yuko nawe uzagikurikira. Ndabasabye kugira ngo uce bugufi, upfukame ku mavi yawe, dusenge. Dusenge kugira ngo ubwo wiyeguriye Imana, Imana yakire kwitanga kwawe, cyane yuko ari no mugambi w'iki cyigisho. Ntabwo twakize kugira ngo ucirweho iteka cyangwa utitire, ahubwo twakize kugira ngo Imana ihishure ibyari biri mu mutima wawe, utaruze uburemere bwabyo, bityo bigutere kwihana. Reka dusenge Imana. Mana yacu, turagushimye cyane yuko uri Imana imenyera ibikwiye mu gihe cyabyo. Twakangisha abandi ngo turi abanyamasengesho, ngo twiyirize ubusa, ndetse twe twongeraho n'agashya dusenga amasaha 28. Twakangisha abandi ngo tubwirize ubutumwa, ndetse ngo turabushyigikira dutanga n'amafaranga yo mu ivugabutumwa, dutanga 10%. Twagiye dutwikira urukundo, tukarutwikiriza uburyarya buri mitima yacu. Ntabwo twigeze duha agaciro uburyarya, icyaha cy'ubugenge, ngo tumenye uburyo kiremereye. Ukoresheje agahe gato cyane kugira ngo twereke uburyo wanga uburyarya n'uburyo buremereza. Urondoye imitima yacu, uduteye kumenya uko tugaragara imbere yawe. Mana, turagusabye kugira ngo tubabarire. Turihanye cyane, turagupfukamiye kuko turi abanyabyaha. Waravuze ngo nitukuzanire imitwaro yacu, tukuzaniye hejuru y'ibindi byaha byinshi twiriwe twihana. N'ubu ngubu tukuzaniye icyaha cy'uburyarya kugira ngo kidukize. Mana, udutsindire iki cyaha, utubare mu gihe cyose cyatambutse cyatugaragayeho. Ariko turifuza gusaba ikirenze kubabarirwa, tuzi kuri Imana yuzuye imbabazi nk'uko Joseph yabitwigishije, ahubwo turakwinginze kugira ngo uduteremo umutima mushya, utureme bundi bushya nyagora ku ngoma, udukize ikintu cyawe. Ndakwinginze kugira ngo udufashe, ubwo wabashe kurema isi bigashoboka, warema ibiti, inyanja n'amasoko bikemera, natwe uturemo imitima mishya nk'uko wabisezeranye, nk'uko isezerano ryawe riri. Utuyoboze ubwenge, uzaduhe kurangiza urugendo rwacu amahoro. Tugusabye ikirenze kubabarirwa,
tugusabye kuturemamo umutima mushya uzatuma tubasha kunesha no gutsinda aho twagiye dutsindirwa mu izina rya Yesu. Amen.